Reka rero twinjire mu ngingo yacu y'uyu munsi nkuko twabibabwiye tugiye kuganira ku nama y'igihugu y'abana igiye kuba ku nshuro ya 17 ariko se iyi nama yabanje yageze kuyihe ku buhe musaruro ubu ngubu bihagaze bite tukaba rero muri iki kiganiro twakiriye abatumirwa banyuranye twakiriye Mugisha Joshua n'umwana akaba na perezida wa komite y'ihuriro ry'abana mu karere ka Gasabo tubaye ikaze Joshua murakoze turi kumwe kandi na Ndagijimana Theonest n'umubyeyi namwe tubahaye ikaze murakoze cyane mukanya turibuze kwakira nabandi batumirwa baza kwinjira muri iki kiganiro kugira ngo tuganire ku kamaro k'inama y'igihugu y'abana ese iyi nama akamaro kayo nakahe reka tubanze duhere kuri Joshua aduhe ishusho nk'umwana witabira inama ushobora no kuzajya kwitabira akamaro k'inama nakahe ego murakoze ubundi mbere na mbere iyi nama y'igihugu y'abana yaje mu byukuri ikenewe kuko usanga n'ababyeyi bari mu nama zo hejuru baba bafite ukuntu bapanga gahunda y'abana ariko batazi ese abana bo bakeneye iki rero nkaba ntekereza ko iyi gahunda y'inama y'abana yaje ikenewe mu byukuri usanga iyo turi kumwe dupanga gahunda yacu tukabasha kuganira neza uko ibyo dukeneye bigomba kugenda mu byukuri usanga naho tubonera abayobozi bakuru bakadufasha kudusobanurira ese umwana agomba kwitwara ute umwana inshingano afite nizi natwe tukabasha kubereka icyo dukeneye nk'umwana icyo dukeneye ko badufasha mbega twebwe iyo turi yo tuba turi ijisho ya buri mwana wese wo mu gihugu ari naho tubasha kubavugira tukabasha kumenya ese koko ibitekerezo twatanze byemewe ese koko ibitekerezo turi gutanga biri kwakirwa ese bizagenda gute nibimara gushyirwa mu bikorwa aho rero niho tuba tugomba gusubiza amaso inyuma tukareba inama tuvuyemo ikivuyemo none bishyirwa mu bikorwa gute kuko inama nimbibaye rimwe mu mwaka kandi uvuga ko iyo mutaganiye nabo ba BA bari mu nzego zifata ibyemezo bari hejuru imyanzuro ifatiwemo ishyirwa mu bikorwa gute yego murakoze imyanzuro yifatiwemo ubundi ukuntu tuyipanga nimba ari nko kuzamura impano z'abana tuba dufite urwego turi bubishinge ndetse n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye rero akaba ariyo mpamvu ko buri sector n'icyo twayishinze buri sekta n'icyo irebana nacyo igomba kugikurikirana tukamenya ko byagiye mu bikorwa iyo bitagiye mu bikorwa tubigarukaho mu nama muri igihugu y'abana ikurikiye yego wenda ukidusobanurira ndagira ngo uduhe ingero zifatika zo mu gihe cyashize umaze kwitabira inama zingahe ese n'ibihe bitekerezo mwatanze nk'abana uyu munsi mureba ukavuga uti ibi bitekerezo kuba biri mu bikorwa kuba byarashyizwe mu bikorwa nuko hari uruhare rwacu twagize nuko twahuye tugaterana natwe tukageza ijwi ryacu ku bayobozi yego murakoze njye kubwa nimaze kwitabira inama nkuru y'abana y'igihugu ya 16 yego harimo nk'ubu ngubu na ino gahunda yo kugaburira umwana ku ishuri yego irani gahunda yahereye mu mizi izamuwe n'abana ari twe tuyizamuye kugezana n'ubu ngubu ngira ngo murabibona akamaro ifitiye u Rwanda ndetse n'abana bakiri ku mashuri ko wasangaga hari abana bamwe na bamwe baturuka mu miryango wenda ikenye yego ikenye ariko ugasanga ageze ku ishuri na wa muhate wo kwiga kihangana kiga kandi mu by'ukuri ashonje rero ino gahunda yo kubagaburira ku ishuri yagize umusaruro ngira ngo n'ubu muracyabibona ko umwana abana baba bafite murare niyo bajya ku ishuri abavuga ati nubwo mu rugo nsize bimeze uko ariko ningera ku ishuri mfite icyo gahunda ya leta yaniganyirije rero bikaba bitabaca intege mu kwiga mubyeyi ubona iyi gahunda yo kuzana abana bakagaragaza ibibazo byabo cyangwa bakagaragaza ibyifuzo byabo bigahabwa umurongo mu nzego nkuru z'igihugu
bishobora gutanga hazaza h'umuyobozi w'ejo hazaza cyangwa no gufata abana bakabashyira mu rwego batarimo? Murakoze cyane. Ni gahunda nziza kuko iyo uteguriye umuntu adahari kandi nawe hari ibitekerezo yatanga, urumva bimeze nk'aho yateguriwe badahari adafite mu ruhare rwe. Ariko iyo ahari akagaragaza uruhare rwe mu bimugenderwa, hari ibyo nawe ashyiramo, biyashyirwa mu ngamba bikarushaho kuba byiza ko aba yabitanzeho ibitekerezo. Niko mbitegeka. Ibyo ari byo byose uri umubyeyi. Reka tubanze tubikure ku bana mu rwego rw'igihugu. Reka tujye nk'iwawe mu rugo. Abana ubaha umwanya bakakugezaho ibyifuzo byabo mbere yuko nawe ushyira ibyawe mu bikorwa nka nyir'urugo. Murakoze. Imitekerereze y'abana y'uyu munsi navuga ko iteye imbere kuruta uko ntekereza uko mbere byari biri. Umwana w'uyu munsi ashobora agerageza nawe kukubwira ibitekerezo bye. Hanyuma iyo wamugize inshuti ukamuha umwanya wo kumwumva, nawe aguha ibitekerezo bye. Ubwo bushuti bw'umubyeyi n'umwana rero niho hava bya bitekerezo bye no kubyumva no kumuha umwanya kugira ngo nawe agire icyo akubwira mu byo yifuza gukorerwa. Yego, urakoze cyane. Ndagira ngo Joshua, kuba uyu munsi hari igitekerezo watubwiye cyavuye mu nama y'abana n'ubundi, uyu munsi gifite n'akamaro gakomeye cyane ku bana bose bo mu gihugu. Ariko nanone ndagira ngo ugaruke ku bibazo abana bagira. Ni ibihe bibazo ubundi muba mufite, muba mukeneye yuko muri buze kwicara mukitangira? Ntabwo ababyeyi babatekerereza? Murakoze. Yego, biragoye cyane buriya kubyumva ko abana natwe tuba dufite ibibazo dukeneye ko ababyeyi bacu bagomba kumenya. Yes, biragoye. Ariko nk'ubu ngubu naguha nk'urugero. Nk'ubu ngubu urabona ndi umwana, ntabwo byanshimisha kubona umwana mugenzi wanjye ari ku muhanda. Yego, ndi mu rugo ariko se umwana mugenzi wanjye n'urungana. Erega nitwe tuzasigara ejo hazaza h'uru Rwanda. Ni urwanjye nawe, ntabwo ari urwanjye n'umubyeyi wanjye. Kuko nitwe tuzasigara turimo turabungabunga ibyo namwe muri gukorera. So rero ubwo numva ko ariyo mpamvu ko ngomba kwita ku ruhare rwanjye, nkanita ku ruhare rwa mugenzi wanjye. Ariyo mpamvu ngomba gufata ibibazo bye nkabigira ibyanjye. Reka noneho twakire Diane Iradukunda, umuyobozi w'agateganyo w'ishami rishinzwe imikurire y'umwana. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Yego, turimo turaganira ku bigendanye n'inama nkuru y'igihugu y'abana igiye kuba ku nshuro 17. Insanganyamatsiko yayo iragira iti ejo ni iki, kubera iki? Murakoze. Insanganyamatsiko nibyo koko iravuga, iragira iti ejo ni njye. Impamvu ni uko ari umwanya wo kugira ngo abana nabo bumve ko ejo ari ahabo, bagomba kubigiramo uruhare, ndetse natwe ubwacu nk'ababyeyi, igihugu, abaturanyi, abantu bose batandukanye bari mu gihugu bagomba kubigiramo uruhare kugira ngo umwana yumve koko ejo ari njye. Iyo nsanganyamatsiko ntabwo ari ubwa mbere duteguye inama nkuru y'abana dufite ino nsanganyamatsiko. Twatangiye kugenda kuri ino nsanganyamatsiko mwaka wa 2021 kugeza n'ubu ngubu. Akaba ari insanganyamatsiko irimo byinshi. Iyo tuvuze ngo ejo ni njye, ejo ni njye ku mwana ushoboye, ejo ni njye ku mwana utahuye n'ibibazo bitandukanye bituma asubira inyuma cyangwa adindira, ejo ni njye ku mwana wize neza, ejo ni njye ku mwana wahawe bwa burenganzira bwose. Rero buri mwaka tugendera kuri iyo nsanganyamatsiko, twongera kwibutsa abana ko ari inshingano zabo, twongera kwibutsa umuryango nyarwanda ko ari inshingano zabo zo gutegura aba bana kugira ngo tubakurire inzitizi zose, bumve ko ejo ari ahabo, bahategure hakiri kare. Inama iteguye ite rero? Imyiteguro imeze ite? Imyiteguro irarimbanyije cyane ko ino nama ntabwo ari ubwa mbere igiye kuba, nk'uko nari mbivuze, ni inama yatangiye gutegurwa kuva muri umwaka wa 2004 ishyizweho na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma y'uko abana bari babisabye
bavuga ati turashaka ko natwe muduha umwanya kugira ngo tujye duhura buri gihe dutanga ibitekerezo byacu ku buzima bwacu ku mibereho yacu ku byifuzo byacu ndetse no ku iterambere ry'igihugu iyo turi muri gutegura ino nama cyangwa iyo turi mu ino nama yabaye abana ntaga ibitekerezo batanga ari ibyabo bonye n'ibiberekeyeho banareba ku iterambere ry'igihugu bavugira ababyeyi babo bavugira abaturanyi bavugira abaturarwanda bose muri rusange rero kuva icyo gihe ino nama yagitegurwa igategurwa iba inshuro eshatu mu buryo bukurikiranye nyuma hakongera akabaho gutora komite z'abana noneho nyuma ya komite zamara gutorwa hakongera akabaho izo nama izindi inshuro eshatu zikurikiranye kuri ino nshuro rero tugiye gukora ino nama ku nshuro ya 17 nk'uko nabivuze imyiteguro irarimbanyije aho izabera muri kaminuza nkuru y'u Rwanda Huye campus ubwo ni mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Huye tuzakira abana barenga 1965 abana baratumiwe ikirenze kuri ibyo ntago bo baza muri ino nama gusa batarabanje kujya inama n'abana bagenzi babo aho baturuka rero habanje kuba inama zitandukanye bahereye ku mudugudu ku kagari ku murenge abana bakabatuma akabwira ati wowe uzagenda uzatuvugira ibi ngibi uzagenda ubabwira ibi ngibi ubwo abazamo baba bazamo bate batoranywa ngo utabari buze kuza guhagararira abandi mu nama n'ubundi bari muri za nzego yenda nabanza nkasubiramo uburyo inzego zubatse kuva ku rwego rw'umudugudu tugiye dufite komite z'abana zigizwe n'abana batandatu harimo perezida harimo vice perezida harimo umunyamabanga harimo abajyanama ba komite babiri harimo n'uhagarara abafite ubumuga izo nzego uko zubatse nako zigera ku kagari bakaba batandatu niko zigera ku murenge bakaba batandatu niko zigera ku karere ku rwego rw'akarere bakaba abana batandatu rero abitabira inama nkuru y'abana ni perezida wa komite ku rwego rw'akarere ndetse n'uhagarariye abafite ubumuga ku rwego rw'akarere ubwo byumvikane n'abana 60 hakaza abana perezida ba komite ku rwego rw'imirenge nabo baritabira noneho murumva ko ku karere hava y'abana batatu abo bana batatu rero biba bisanga baza n'ibitekerezo by'abandi bana bose baje bahagarariye muri ka karere niyo mpamvu babanza gukora gutegura za nama zitandukanye saba gusuraho bitabira n'abana bari mu nkambi z'impunzi na transit center nabo baritabira bitabira iyo nama ariko noneho ubwo mubaza iyo mibare muhita mumva ko batagera cya 1965 nababwiraga mwakibaza ngo kubera icyo mubare ko twumva hazaza abana benshi kuva umwaka ushize hiyongeyeho n'abana bishyurirwa amafaranga y'ishuri na leta binyuze muri NCDA dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye abo rero nabo baraza iyo inama nkuru y'abana irangiye habaho n'umwiherero wabo handi twongera tukisuzuma mwaratsinze byagenze gute mufite ibihe bibazo kugira ngo koko uko tubishyurira tunakurikirana imyigire yabo mu by'ukuri nuko inama iteguye murakoze cyane reka ngaruke ku mubyeyi bwana Ndagijimana mu myanzuro abana ibyifuzo abana bajyanye muri 2016 harimo icyo ko abana bagomba kugaburirwa ku ishuri bigahabwa imbaraga bigahe umwanzuro abana batanze nk'ababyeyi hari icyo babafashije yatanze igisubizo nk'uko umwe mu bana yabivuze hari imiryango imwe itishoboye itarashobora kubona amafunguro yagombaga guha abana cyangwa se ugasanga umwana ariga kure byari ikibazo rero wabonaga n'abana bari barataye ishuri kubera ko babonaga kujya ku ishuri byarabagoraga kuko yashobora kujyayo akagenda akirirwa atariye icyo gihe rero aho abana baboneye ifunguro ku ishuri hari n'abari barataye ishuri basubiye ku ishuri uyu munsi kandi ubona ko biga neza bafite n'umuhate hari n'abo nge nabonye bagomba kwiga ikigoroba bagenda mbere y'uko igihe cyo kwiga kigera kugira ngo baze gusanga ifunguro abandi babahaye nabo basangira igihe hari nabo barifungure bazi kwiga ikigoroba
birumvikana rero ko ikindi kandi ababyeyi baba bari mu mirimo bagomba kugira ngo bazave mu mirimo bajye gutegurira abana amafunguro ya saa sita akenshi bagomba kuhagera igihe cyo kujya kwiga cy'abana cyarenze ugasanga bivuyemo gukererwa iyo bafata ifunguro rero ku ishuri bituma ari abize mu gitondo cyangwa se n'abize nimugoroba bose bafatira ifunguro ku gihe bigatuma basubira mu mashuri kongera kwiga nta kibazo bagize mu by'ukuri rero byavuyemo umusaruro none Josh ubu mujyanye iki se ubungubu mujyanye iki unabonye uhagarara abana bo muri gasamo ibibazo birimo ni ibi cyaba byarakemutse cyane ukunoza ibi byari biriho oya Mungu hari biba bitari byakemuka ntabwo ariko byose bikemuka ariko habakire n'ibindi Mungu muri Gasabo ikibazo gihari cyane mbona kirembeje ibindi ni abana bari mu muhanda ngira ngo murabizi abana bari mu muhanda nicyo kibazo ndabona kinagoye muri iki gihugu cyacu kuko sinzi nimba nago uru Rwanda turi gutegura u Rwanda ababyeyi bacu bari guharanira kubaka ari ubwo bazasigira abana bari guta ishuri ari ubwo bazasigira abana bari kwirirwa biyangiza bangiza imibiri yabo bakoresha bimwe mu biyobyabwenge yes ubungubu icyo nicyo cya mbere tujyanye muri iyi nama guca abana bari mu muhanda ubona biterwa n'iki murakoze ikintu cya mbere kibitera ntabwo ndi butunge agatoki cyane ababyeyi sibyo ntabwo ndi butunge agatoki abana uratinye ko agera mu rugo bakakumera nabi se oya ntabwo ari ukumbwira nabi ahubwo ikibazo gihari ni uko nunze agatoki ababyeyi naba nirangije ko hari famiye zitishoboye nunze n'agatoki abana naba nirengeje ko hari abana nabo baba babona ni amahitamo nubwo nayo atari amahitamo yo kuva mu rugo bakajya mu muhanda ahubwo ntabwo umunsi nta muntu ndi butunge agatoki ahubwo twese turijajinga turebe impamvu abo bana bajya mu muhanda ese nk'ubuyobozi ni ukubera iki abo bana bajya mu muhanda niki cyakorwa kugira ngo abo bana nibajye mu muhanda niki cyakorwa kugira abo bana bari mu muhanda aka kanya tuvugana bava mu muhanda bakerekeza mu mafamiye yabo n'abadafite famiye murabizi ko hari abamarayika murinzi ndakeka niko babita abamarayika murinzi biteguye kwakira abo bana ubwo ukibaza ko bahari ikibazo gihari kugira ngo abo bana babashe kwakirwa muri izo famiye za bamarayika murinzi ni iki kibura aho ngaho niho uhita ubona ko hari uruhare rw'abayobozi kugira ngo abo bana bashyikirizwe famiye zabo abandi bashyikirizwe famiye za bamarayika murinzi Diane wenda tuzarajya mu nama y'igihugu y'abana ko twabonye n'abana barimo bashima ko amafunguro ku ishuri yarafashwe abana basubira ku ishuri gufara abo bana mu muhanda byaranze murakoze ni ikibazo cyiza mu mbasha ko kinakomeye ntabwo twavuga ngo byaranze hari byinshi bikorwa kugira ngo dukure abana mu muhanda dufatanyije n'inzego zindi zitandukanye ariko nk'uko abivuze hari iyindi bibazo mizi bituma aba bana bajya mu mihanda rero aho turimo gushyiramo imbaraga no kugira ngo dukore kuri bya bibazo mizi bituma abana batajya mu muhanda uno munsi dufatanyije n'inzego zitandukanye harimo polisi harimo NRS harimo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze abana bakurwa mu muhanda ariko ije bakazamo abandi hari yego n'abavanwamo ariko bakongera bakagaruka ariko abenshi bavamo hakaza abandi aho rero muri bya bibazo nk'uko yabaye nk'ubyitsaho gato ariko ntabikomozeho cyane dusangamo tugomba gukoraho cyane harimo kwigisha ababyeyi kubera kugira ngo babashe gutanga uburere buboneye banumve ko hari inshingano zabo kwita ku bana babo kuko umubyeyi hari kese nyinshi twagiye tugira z'abana bari mu muhanda ariko mwaganira ukumva umubyeyi aravuze ati mwaganira n'umwana aho ati papa ni umusinzi mama wanjye afite abana icumi
ntago ashoboye kutwitaho papa azabwije cyangwa mama amaze gushakana n'abagabo batanu nge ndi wo ku mugabo wa kane ukumva ko harimo na responsabilité z'ababyeyi cyangwa ya myitwarire y'ababyeyi ituma isunikira abana kujya mu muhanda ikindi noneho kigenda kigaragara n'ababyeyi bashaka ko abana babafasha gutunga imiryango yabo kiyumve ko ari inshingano z'umubyeyi gutunga umwana we cyangwa abana be ahubwo akumva ko n'umwana agomba kugira uruhare kugira ngo mu muryango ubeho atangira amwohereza ati genda ujye kunshururiza ibi ugaruke nyuma saa sita ujye ku ishuri wa mwana yagera ku muhanda agiye gucuruza agatangira akabona ko abandi bana burya rukuntu basabiriza bakabona amafaranga rukuntu bajya kwirebera filime hari n'ukuntu biberaho ubuzima nta muntu ubabwira ngo nyura hanyura hanyura wa mwana bikarangira agiye mu muhanda ubwo akenshi tugarukwa cyane ku babyeyi kubahiriza inshingano zabo nubwo agarutse ku kintu cy'amikoro nacyo tutakirengagiza ubusanga abana benshi bari mu muhanda baturuka muri ya miryango irimo abana benshi abana umuryango usanga urimo abana icumi urimo abana cumi na babiri nta kintu bafite barimo gukora nabyo bikaza biri ikibazo rimwe na rimwe ugasanga kubera bwa bya bibazo bafite abana ntibanandikishe mu irangamimerere hari abana bakurwamo wakurikirana ugasanga umwana nta naho yanditse n'umubyeyi umubyara nawe ntiyanditse ugasanga ni ibibazo by'uruhurirane bisunikira abana kujya ku muhanda ariko noneho hari n'ikintu nacyo kireba abana bijyanye no kugendera ku bandi bana icyo twita mu ndimi z'amahanga peer influence ugasanga abandi bana bavuye ku ishuri ari abana 23 muri bo bahita bigira ku muhanda nawe andi akajya atangira kujyayo kuko abona y'ubuzima bworoshye rero ni impamvu nyinshi zitandukanye mu by'ukuri ntabwo twakakwiye kuba aho u Rwanda rwacu rugeze twakwiye kuba dufite abana mu muhanda ariko nanone ntabwo inzego z'ibanze ntabwo leta ishaka kuzagira ibigeraho tudafatanyije n'ababyeyi ababyeyi batumvishe kandi inshingano zabo ababyeyi batumvishe gahunda yo kubyara abo bashoboye kurera ababyeyi batumvishe ko umwana agomba kujya ku ishuri burya umwana atorera yigira ku mubyeyi ni uwo babana nawe umunsi ku munsi yigira kuri mwarimu rero hari icyo kibazo kirahari nkuko nabivuze abana niba bagihari nuko nyine ikibazo kigikomeye ariko dukomeza kugenda dukorana n'inzego zitandukanye tureba uburyo dushobora kuba twagikemura n'abana bagororwa kuko hari abajya mu muhanda bakangirika bakafata ibiyobyabwenge bwa buzima bworoshye bwo kwigaburira cyangwa kuri abajya gusyaga akabasha kwigurira ibyo ashaka bigatuma abimbata yabwo akaba imbata y'ibiyobyabwenge bityo yagenda yafashwa ari kubikanga akongera agasubira mu muhanda rero ni ugukora ku mpande zombi ni byiza rero ko abana nabo bagiye kubizana mu nama nkuru y'abana kandi icyo dukundira abana iyo bitabiriye zino nama ntago bazana ibibazo gusa bazana n'ibisubizo baratubwira bati dore dufite ikibazo cy'abana mu muhanda mubigenze gutya kandi burya umwana icyo akubwiye aba yarebye mu muryango aba bararebye abana bagenzi babo barabumvisha akenshi iyo uyu bigerageje kubikora hari umusaruro bitanga nakoze yego usibye wenda iki kibazo yatubwiye cy'abana bo mu muhanda batekereza ko kizagarukaho mwebwe nk'abategura cyangwa ufasha abantu n'ubundi mu gushyira mu bikorwa ibitekerezo baba bafite nihe mubona hakeneye gushyirwa imbaraga ni ibihe bibazo mubona muzafatanya nabo gushakira ibisubizo murakoze nk'uko umwana yabivuze uhagarariye abandi ibibazo byo biracyahari ni byinshi byakozwe ni urugendo runini tumaze gukora ariko haracyari n'ibindi bibazo bihari bikeneye gushakirwa ibisubizo ndavuga ibyo dusanzwe tubona ariko nanabihuza n'ibyavuye muri za nama zitegura ino nama y'abana bo ubwabo abana bagiye batanga icya mbere ni ikibazo cy'ihohoterwa hari abana bagisambanwa mujya mubibona no mu mibare abana baterwa inda abangavu baterwa inda nabyo kiracyari ikibazo gikomeye ugasanga babyaye abana inshingano zabo zo kwiga zirahagaze uburenganzira bwabo burahagaze bwo kwiga ndetse n'abo babyaye bitangiye kubagora kubitaho ikindi bakomeza kugaragaza ni icy'abana bari mu muhanda bari mu buzima bwo mu muhanda hari n'abana bagikoreshwa imirimo ibujijwe nacyo kigenda kigarukaho cyane ikindi noneho nacyo gikomeye ni ikijyanye n'imirire mibi n'igwingira iyo bari abana bari mu manama ntago nk'uko nabize ntago bavuga ibyabo buri abana avugira na baba bebe b'abana b'amezi atanu b'umwaka ati baragwingira bahabwa ibi ariko ababyeyi babo ntibabibahe neza rero icyo nacyo kiracyarimo ikibazo ikindi rero ni uguta ishuri
kutabasha kwiga ngo barangize kwiga bikabananira cyangwa ababyeyi babo ntibabemere kujya ku ishuri icyo nacyo ni ikindi kibazo kigenda kigarukaho muri rusange ni ibyo bibazo ubu ngubu bihari ariko tutanirengagije ko hari nibindi bibazo navuga bishobora gusunikira kuba bya bana bagira ibibazo birushijeho yenda nko ku myigire yabo ndibuka mu nama nkuru y'abana iheruka abana nibo bavugaga batanga ibibazo bavuga ati twebwe noneho turasaba ko nabana ababyeyi bajya mu ngando bajya mu itorero kubera amakimbirane mu muryango ati ababyeyi bacu barara barwana barara batongana ukaza ntubona uko ukora etide ugataha ukajya mu ishuri ufite ibyo bikomere kuko bagiye mu nteko z'abaturage bagakemura ibibazo abana bo bigana nabo bakaza kubibabwira ukabona ko abana babivugaga bababaye ndatekereza ko umwana abyibuka babivuga ati aho bigeze aho kuvuga ngo abana abanyeshuri barangije bajye mu ngando munatekereze no ku babyeyi mugende mubicaza ahantu mubaganirize mubabwire uburyo bagomba kutwitaho no kuturera rero icyo nacyo ubwo amakimbirane mu miryango nacyo tucyumva hagati y'ababyeyi ariko biraza bikagira ingaruka ku bana gatanya gutandukana nabyo biraza bikagira ingaruka ku bana ni byinshi rero bihari ntekereza ko hari byakozwe ubu tugiye kongera twicare nk'abana bongere batubwira ati ahanga nubwo mwakoze harabura iki ngiki kugira ngo dushakire hamwe ibisubizo none bwana Tonest kuki mutari gufasha abana kugira ubuzima bufite intego bakaba ari muri ibyo bibazo bakarimo ari bishakira ibisubizo nakoze bigaragara ko imyumvire iri mu bintu bimwe bituma ababyeyi bamwe badaha ibyangombwa byibanze ku rubyiruko cyangwa se ku bana iyo myumvire nibyo umugenzi wacu avuze ku bijyanye iyo myumvire niyo izazanamo ya makimbirane yo mu muryango ayo makimbirane yo mu muryango atuma abana badashobora kuba mu rugo kubera ibyo bikomere abo bana bafite mu by'ukuri rero nk'uko icyifuzo cy'abana cyavugaga nubwo wenda hari mbona ko bitapfa korora kuvuga ngo ababyeyi bose bashyire mu ngando hari igihe usanga umubyeyi ugasanga mu rugo baraye barwana hajemo bwa businzi hajemo bwa bushoreke hajemo kwa ko wa mwana yagiye yavuye mu rugo kubera wa mutekano mukeya yagiye hanze yabyayeyo undi mwana wiyongera muri bya bibazo bya bisanzwe mu muryango ugasanga ikibazo cyabaye ekipe ibibazo byabaye binini niyo mpamvu rero bigaragara kuri ba bana kandi mu by'ukuri iyo udafite umwana muzima ntabwo witeze umuryango w'ejo ni ikibazo gikomeye rero cyumvikana numva gikwiye kuba umutwaro munini ugiye guterurwa n'imbaraga zikomeye kuko usanga mu makaritsiye mu nteko z'abaturage ibyo bibazo buri munsi bigenda bigaruka iyo myumvire rero nk'uko nari mubizi imyumvire ntabwo ari ikintu gikosorwa umunsi umwe cyangwa se iminsi ibiri mu by'ukuri ariko kiragoye kandi mu by'ukuri nk'uko tubizi twese mu byangombwa by'ibanze habamo n'urukundo mu mitekerereze umwana uteretswe urukundo utabaye inshuti y'umubyeyi kubera ko umubyeyi yahageze yakererewe yahageze aje kubyuka ntabwo wa mwana natabona ko aganira na papa we cyangwa na mama we natabona ngo amubwire ibibazo afite naterekwa rwa rukundo naterekwa uburenganzira n'agaciro afite mu muryango mu by'ukuri ntabwo bizapfa koroha mbere ko ngaruka kuri Joshua Diane ibibazo aba bana bagaragaje mu nama zabanje ibyashyizwe mu bikorwa ni ibihe ibyakemutse ni ibihe murakoze hari ibyakemutse byinshi hari nk'icyo umwana yavuze kijyanye n'amafunguro ku ishuri ni kiri mu byakemutse abana bari batanzemo icyifuzo nubwo hakirimo na byinshi byo kunozwa ariko byibuze abana bafata amafunguro ku ishuri kandi bakiga batekanye ikindi noneho mu myaka yashize hari harimo n'ikibazo cy'ubusumbane mu bana mu miryango ndetse no mu buzima busanzwe umuhungu n'umukobwa ariko nk'iyo turebye mu mibare usanga abana b'abakobwa nabo barazamutse yaba ari mu kwiga yaba ari
mu gufata ibyemezo niyo urebye no muri komite z'abana usanga n'abana b'abakobwa 30% batabwirubahirizwa ariko nanone ugasanga baranarenga 30% ku buryo nabyo ubona ari ikintu kiza cyo kwishimira ndagerageza kugenda mvuga ibyo nibuka kuko ni byinshi buri abana batekereza kure abana bafite ibitekerezo byinshi banatanga ibyifuzo byinshi cyane ikindi noneho bagenda bagarukaho tugenda twubaka gahoro gahoro no kugira ahantu hatandukanye ho kwidagadurira no kuzamura impano zabo nabyo ubona ko hari namwe igenda iterwa aho ibibuga by'amashuri bibuga byo gukiniramo biri mu bigo by'amashuri cyangwa muri community bigenda byongerwa abana bakabasha kwidagadurira ariko ntago byari byagera hose naho turacyafite urugendo kugira ngo umwana niba ari mu kiruhuko abashe kubona hajya ajye gukina n'abandi aganire n'abandi agaruke yumva ameze neza atekanye rero hari ibijyanye n'imirire mibi n'igwingira n'ubwo ikibazo kikigaruka ariko iyo urebye imibare ubona ko agenda habaho kugabanuka mu bijyanye n'abana bafite imirire mibi ndetse n'abana bagenda bagwingira nko muri 2014 tugende ku igwingira twari turi kuri 38 2015 dusaza 2015 muri 2020 twari tugeze kuri 33 ubu twize ko haza bizamanuka n'ubundi rero hari byinshi bigenda bikorwa tuvuze ku bijyanye n'ihohoterwa ry'abana nabyo ntago imibare biri hejuru uko umwaka ushira undi utaha ubona ko imibare igenda igabanuka ntago baba bikiri kuri rwa rwego ariko noneho ikirenze kuri ibyo iyo batanze ibyifuzo nabo tubaha inshingano nabo bavuge niba abona umwana arimo guhohoterwa bavuge buriya izi komite z'abana zirakora cyane mwumvisha umwana bivuga atarya umwana mugenzi wacu ahura n'ikibazo tukajya tukamuvugira ubona ko rero hari ibyo birimo kugenda bikemuka dufatanyije nabo hari n'ibigikeneye urugendo kugira ngo tubashe kubikemura hari icyo yavuze itorero twavuze abana umwaka ushize kugira ngo ababyeyi nabo babashe guhugurwa ku bijyanye n'uburere buboneye nabyo hari ibyakozwe ariko biracyari urugendo ntabwo byakozwe mu buryo bw'itorero habwo habayo kwegera ababyeyi mu biganiro bitandukanye tubigisha uburyo bwo kurera hajya hasohoka inyandiko zitandukanye zishobora gufasha ababyeyi no gutekereza na ba babyeyi bafite navuga bo mu mijyi bafite amatelefoni ku buryo bashobora kubona content bashobora kubona ibiganiro bitandukanye nabo bagiye batekerezwaho kuko hari ukuntu tujya twibwira ko ababyeyi batazi bafite ikibazo mu mirerere ari abo mu cyaro kandi no mu mijyi buriya ntiduhari natwe birimo kutunanira rero aho si twagiye tuhatekerezaho n'urugendo guhindura imyitwarire guhindura imico n'urugendo rukomeza ntekereza ko ku itariki ebyiri mu nama nkuru y'abana tuzongera tubagaragariza ibyakozwe tunabagaragarize ibitarakozwe n'abana nabo batwongerereho ibindi banaduhana ibisubizo ibibazo byanyu bigaragaza mu nama nkuru y'igihugu gusa cyangwa nk'uyobe uri umuyobozi w'abana w'ihoro ry'abana muri Gasabo hari ubundi buryo uhora n'ubuyobozi kugira ngo ibibazo by'abana byumvikane binakemuke ubundi ibibazo byacu ntago tubigaragaza mu nama y'abana gusa usanga n'inama dukora zigiye zitandukanye dukora ku karere inama dukora even no ku mirenge dukorana n'abandi bana nyine bahagarariye abandi ku rwego rw'imirenge usanga haba hari abayobozi kandi buriya umuyobozi wese aba ari umuyobozi aba afite icyo yagufasha tuba tugomba kubagaragariza bose ibibazo byacu kugira ngo aho kugira ngo duhere hejuru tumanuke kandi hasi mu mizi muri ba bayobozi tubanze tubagaragarize ibibazo dufite nitugera no hejuru tubagaragarize ibibazo dufite kugira ngo babashe kumva uburemere bw'ibyo bibazo ndashaka nk'urugero nk'ibibazo wakozeho ubuvugizi muri Gasabo bati ibibazo birahari ndabijyana aha ngaha barabyumva umbwire n'ibyo ari byo wenda ntibyakemutse ariko barabyumvise cyangwa se byaranakemutse ni nk'ibihe ikibazo nakundaga gutekerezaho cyane nk'ikibazo cyo gufasha umwana kuzamura impano ndetse no kuyivumbura yego icyo ni ikibazo nagiye ngaragaza ni nacyo kibazo ngiyemo mbona kiri imbere cyane umuntu aho umwana akura ariko ugasanga ya mpano ye yarapfukiranywe impano ye ntabwo yabonye ahantu ayizamurira ntabwo yabonye ahantu
hashobora kumufasha kuyibalansinga nyine kujya abashe kwimanipura ayikuramo ibintu byamugira akamara hazaza. Icyo ni ikibazo even ukarere tujya tugitanga aho ngaho navuga nka NCDA niyo ikunze kuba ituri hafi cyane. Yes, CRADO nayo ikunze kuba ituri hafi ariko nk'akarere na NCDA na hantu rwose tugeze ibibazo byacu bakabyumva nubwo nyine na kintu nyine ubona ntabwo biri kwihuta. Yego, navuga byihuta ariko basi ubona ko baguhaye icyizere cy'uko bakumvisha. Icyo abana mutari kuba kwihutisha ibibazo. Arakoze cyane umwana mbere na mbere kimye ko babivuga kandi atubwiye ikibazo gikomeye cyane kuri we kijyanye n'imyidagaduro cyangwa kuzamura impano. Ntabwo rero navuga uko byose ibibazo niba ari 10-20 tugira ibyo twihuta, hari ibyihuta bitewe bishingiye ku bintu byinshi bitandukanye, dufatanyije n'abafatanyabikorwa, dufatanyije n'ababyeyi, noneho bigeze ku mpano tuhita tureba no mu mashuri burya abana umwana wese agomba kuba ari mu ishuri tugakorana nabo ku buryo impano zabo zishobora kuzamuka. Rero navuga ngo hari ibyihuta, hari n'ibindi bigenda gahoro biturutse ku mpamvu zitandukanye, haba harimo gushaka mikoro kugira ngo tubashe kubikora neza, haba harimo ko tuba dukikeneye no kubanza guhindura imyumvire ishobora kugira ngo byibuze cya gikorwa mu gihe kizaba icyifuzo cyagishyizwe mu gikorwa mu bikorwa abo bireba bose bazabibumva kuko barimo kubyumva babisobanukiwe. Ahayenda natanga urugero ku myumvire nubwo dukomeza kugenda tubikoraho hari ukuzamura impano akubura hari ababyeyi bicara akavuga ati umwana wanjye afite impano yo kuririmba ariko ntazaririmbe, niyige chemie physique arangize kaminuza nkugende ari docteur. Hari ukuntu ababyeyi twuba ku mwana uko tubimushaka, turashaka aba docteur, turashaka aba engineer, ibintu byo kumbwira ngo yabaye mu infirmière hoya, ibintu byo kumbwira ngo yabaye mwarimu hoya, ibintu byo kumbwira ngo yabaye mu pilote hoya atazagwa mu kirere bitandukanye. Rero tugenda dukora ku myumvire mu gihe tuba tugitekereza n'ubundi buryo bishobora kuba byakorwamo. Ikindi mu mpano zigenda zizamurwa, mubona ko hari n'amakompetisiyo agenda batandukanye nubwo atari yabasha kwitabirwa n'abana bose muri rusange, ari nayo mpamvu turimo gukorana n'amashuri kugira ngo inyinshi zizamukire mu mashuri. Rero navuga ngo birakemuka, ibindi tuba twizeye ko bizakemuka, kandi cya mbere nk'uko abivuze nuko tuba twabyumvishe tukabizirikana tukabipangira tukabizirikana mu ngengo mu gihe cyo gukora ingengo y'imari ndetse no guteganya ibikorwa biba bishobora kuzagenda bikorwa mu mwaka kuwundi. Murakoze. Mujya musubira inyuma mukabasobanurira kuko rimwe na rimwe ibi byose biba ari ibikorwa n'ubundi bizakenera ingengo y'imari nk'uko bivuze, ariko kandi bitewe n'ingengo y'imari uburyo iba iteganyijwe n'ibyo bigomba kuzakoreshwa, hari ibidashobora gushyirwamo uyu munsi wenda bikazashyirwamo mu wundi mwaka cyangwa se mu kindi gihe cy'ingengo y'imari ikurikira. Musubira inyuma mukabasobanurira ibitarahise bishyirwa mu bikorwa. Yego, dusubira inyuma tukabasobanurira. Kandi noneho tunyura muri za nzira byatangiwemo duhereye mu nama nkuru y'abana nk'ubu tugiye kuyinjira tugiye kuyikora ku itariki 2/9, aho naho turongera tukabasobanurira twabwiye ibi byashyizwe mu bikorwa, ibintu byashyizwe mu bikorwa kubera izi mpamvu nibyo twimukanye tugakomeza tukabyimukana kugira ngo abana babashe kumva ko bya bindi ko natwe dukomeze kubyibuka bidasigara mu mpapuro. Ibyatangiye ku rwego rw'akarere nk'uko yabivuze, ibyatangiye ku rwego rw'umurenge nabwo tunyura muri za nama zabo tukongera tukabasobanura tukabwira ibi ntibyakunze ibi byagenze gutya. Gusa icyo nkundira abana, buryo umwana ikintu yavuze nyine abasaba umubyeyi, leta yacu ni umubyeyi. Rero icyo yasabye umubyeyi aba yumva ko kigomba kuboneka kandi nako bigomba kugenda, iyo bagisabye bakomeza kugenda banibutsa bidufasha natwe ubwacu gukomeza
gukomeza kubizirikana kugira ngo byandi bizabashe gushyirwa mu bikorwa. Yego. Uri umubyeyi murarera ariko kandi mba mufite n'abandi babyeyi bagenzi banyu nabo muganiraho mganindi ibintu bitandukanye mu muryango. Mubona ari hehe hakiri imbogamizi n'ubundi zituma ababyeyi batuzi inshingano zabo kugira ngo bino bibazo n'ubundi abana bajya gutanga bifuza ko byagakwiye guhinduka mu gihe kiri imbere, tujye tubona imibare y'ibibazo bihari bigabanuka. Harimo kimwe cy'ubukene usanga nubwo bigaragara ko igihugu cyashyizemo gutera imbere ariko hari ababyeyi bakuze, hari imiryango imwe irimo ababyeyi bakuze ugasanga nibyo yavuze, ugasanga harimo abana bamwe babaye nk'abari bo baba responsable w'imiryango. Icyo kibamo inzitizi bikazamura na ya myumvire twavugaga, izo zikaba inzitizi. Ibyo rero nk'umwana birumvikana biramuremerera, bikagira n'ingaruka kuri sosiyete birumvikana. Ese ku bukene bwahozeho ku bukene bwahozeho tuzabwitwa bizagenda bite? Birumvikana ariko nanone uko igihugu kigenda kirushaho gutera imbere hagenda harushaho gukenerwa byinshi kuruta. Namwe nk'uko mubizi uko abana bigaga mu minsi yashize ntago barimo kwiga uyu munsi, nubwo bigaragara ko uburyo ki abana bigamo buciriritse, ibisabwa umubyeyi bitari byinshi cyane. Iyo umwana yamaze kubona ifunguro ku ishuri, amafaranga yo kwishyura ku ishuri nayo yarabaye makeya birumvikana. Ariko harimo imiryango imwe ikennye cyane cyane iyo ngiyo mu giturage, usanga umubyeyi nk'uko babivuze bihura nanone ya myumvire. Niba usanga umuryango harimo abantu bageze mu munani, harimo abagomba kwiga, harimo abakeneye uniforme na bya byangombwa by'ibanze, kuvuzwa, kwiga n'iki, usanga biza kuba ikibazo kitoroshye kuri uwo muryango. Bityo ya myumvire igahita yuririraho, ugasanga rwa Rwanda rw'ejo twavugaga kuri wa mwana habamo inzitizi zisikamira wa mwana. Sinzi nk'uko yari mu kwivuga Joshua, hakwiye ingamba zo kuri ya miryango. Navuga ko bigaragara ko ibana mu makimbirane kuko ituma rwa Rwanda rw'ejo habura icyizere, bigaragara ko cyaba gifatika cyane kugira ngo wa muntu azaba ari wa muntu ufite imbaraga ugiye kuzubaka rwa Rwanda rw'ejo twifuza. Niho rero mbona harimo inzitizi zikomeye. Josh, hari tubona ukuntu bari kubafasha bakabarera, bateganya ko muzavamo abagabo abayobozi b'ejo hazaza, ariko mwava mu cyiciro cy'abana tukababona ku mbuga nkoranyambaga mwahindutse ukundi, biriya bintu byo tuzabifata gute? Bira navuga ko wenda birakabije. Simbizi, nakubazaga nimba ubona nk'umwana abana tubabona kuri ku mbuga nkoranyambaga barakuba ati ibi bintu ni ibiki abana bari gukora, uko nakura bikagenda bihinduka kubwa babona bidakabije? Yego, bura ku bwanjye ukuntu mbibona, bura biterwa naguha nk'urugero wenda nk'umwana. Yego, aracyari umwana ariko se ari kugenda ku mbuga nkoranyambaga, ariko wenda afite icyarimo arajyanayo, afite nka talenti yiwe ariho arimo arayidevelopa, ariho ari kubona resource nyine yo kwizamura. Yego, icyo ndumva nta kibazo giteje kuko mu by'ukuri biramufasha, kandi nimba ari kuzamura ya mpano yiyumvamo njye ndumva aho nta kibazo gihari. Ahubwo ikibazo ahantu kiri ni kuri ba bana nabo bajya ku mbuga nkoranyambaga ahubwo bakijandika muri bya bindi bidafite agaciro. Aho niho mbona hari ikibazo. Sinzi n'ukuntu leta buri bibona, njyemo mbona wenda nk'abo ngabo bajya muri ibyo ngibyo bidafite agaciro. Ibyo biterekana umwana nyine ufite uburere, umwana w'u Rwanda ejo hazaza nyine bimugaragaza nabi. Njye mba mbona biriya leta yakize ikikora
ko tuba tubabona namwe mama wabona ako no kumenya abari bona byo ni ibintu byoroshye yes nge aho ni wo rero mbona hari ikibazo ko leta ahubwo yakagize ikikora ikabasha kuba yarinda ibyo ngibyo bigaragaza nabo umwana nabo babikora ikaba yabafasha ikabahugura bakabihagarika urakoze cyane Diane hari ibyo mwakoze birimo kugabanya abo bana bari kugwingira kubafasha kwiga bakarya bameze neza ariko ku rundi ruhande ukabona bibaye nkaho hari ikindi kintu kivutse cyo gutwarinda uhohotera abana ni imbogamizi zihari zimeze gute ku buryo ibyo bintu byose bitagendera rimwe tukabona uburenganzira bw'umwana bwubahirizwa ku kigero abantu bifuza murakoze cyane nibyo koko abana barakomeza guhohoterwa ariko no twagera ku kibazo cy'abana basambanywa bagaterwa inda na imibare ikomeza kugenda yiyongera navuga harimo byinshi ni byinshi bituma habaho rya sambanwa ry'abana icya mbere hari ya myitwarire itariyo idahwitse y'abasambanya abana ni icyaha abana akenshi turebye imibare y'abana basambanwa usanga basambanwa na ba bantu ba hafi ni ba bantu babana mu rugo ni mu miryango yabo ni ba bantu bari hafi babaturanyi baba abatwara abana babajyana ku mashuri ni ba bantu bari hafi yabo rero harimo za ndangagaciro z'umunyarwanda zitubahirizwa cyangwa twavuga ngo zitari muri buri munyarwanda ubundi umugabo cyangwa umusore ufite indangagaciro ntiyagatinyitse umwana w'umukobwa w'imyaka 12 n'itatu ngo amusambanye icyo ni kimwe ikindi noneho hari izindi mbogamizi n'undi turagaruka ku mubyeyi kuganiriza abana usanga ababyeyi benshi turimo kwirukanka mu gushaka imibereho ntabwo tubona umwanya wo kwicara ngo tuganirize babana bacu ari abahungu ari abakobwa none ugasanga umwana ntafite amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere yayabura nawe arajya gushakisha ahandi ayakura ibyo bikaba ikibazo ubwo ntahandi ayakura ni kuri za mbuga nkoranyambaga mwahoze mukomozaho hariho byinshi binyuraho ubona bitari byiza hari ibibafasha abana kuzamura za mpano nk'uko mwabivugaga ariko hari n'ibindi Joshua bituma abana ahubwo bijandika muri bya nk'uko nabyo wabikomojeho bitari kuzamura impano bikitwa ko ari kuzamura impano kandi atari impano ntabwo twakumva ko umuntu ajya kubyina kuri social media yambaye ubusa ngo tuvuge ngo arimo kuzamura impano yo kubyina yambaye ubusa kandi hari umwana umukurikirana abonye ahetse umugari macesa ni nk'ibyo ugasanga mu by'ukuri ukabona ko atari kuzamura impano ahubwo ni ukwangiza abamukurikira rero hari kubura kw'amakuru ku rubyiruko hari kubura wa muco wo kuganira mu muryango ngo abana bisanzure bavuge abaza ati se mama ko na cyangwa papa nagiye mu mihango nitware nte ese umuhungu twigana ko yatangiye kumbwira ngo mbigenze gutya ese mbikore cyangwa mbireke harimo cya kintu cyo kw'ababyeyi bisa nkaho turi mu rugo ariko ababyeyi barukwa barimo gushakisha amafaranga nk'uko umubyeyi turi kumwe hano yabisobanuye avuga ati gushakisha bwa buzima hari na wa mwana wibereye mu isi ye nta kibazo kindi afite arabona ibyo akeneye ariko akeneye n'ibindi akeneye n'ubundi buzima bwe nta afite umuntu umuganiriza ugasanga bagiye kwijandika muri ibyo byose ikindi rero kibazo gikomeye dufite ni ugudatanga amakuru ku gihe kuko abana barasambanwa ariko kenshi hari ibiba byatangiye amuhamagara amubaza amakuru agira gute amusaba ati waje tugahurira ahangaha nabyo bibaho hari abo bafata gutya agahita amusambanya kandi n'uwo atangira gutangiza ubucuti usanga umugabo w'imyaka 40 afite ubucuti n'umwana w'imyaka 15 ugasanga umwana ntabashe gutanga amakuru kugiye kugira ngo afashwe rero ni byinshi harimo ibibazo byinshi bitandukanye ariko byose bigaruka kuri bwa bukangurambaga ntago kugira ngo babashe gutanga amakuru kugira ngo ababyeyi bumve inshingano zabo na wa mwana nawe abashe kumva inshingano ze kuko niwe ufite inshingano mbere yo kuvuga ngo hoya niwe ufite inshingano yo kuvuga atari kuri arimo gushaka kumpohotera nyemerera twakire mugenzi wacu John Patrick hari kuri Club Rafiki Nyamirambo John Patrick waramutse neza Mwaramutse neza bona Vantile nibyo uri kuri Rafiki John Patrick uranyumva neza
ndakumva Bonaventure. Uri kuri Rafiki bimeze bite abana baravuga iki kubigendanye n'uyu mu ni nama iri gutegurwa ibyifuzo byabo nibihe ntambogamizi bafite. Urakoze cyane Bonaventure. Ndakuvuga ngo turangaha kuri Club Rafiki Inyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Aha rero urabona ko hari ibikorwa by'imyidagaduro, hari abana barimo gukina imikino itandukanye cyane cyane umukino wa baskete, ubona ko ari ibintu bishimiye. Abana twagiye tuganira mu kanya gashize bavugaga bati iyo tuje aha ngaha tugira ubusabane na bagenzi bacu, tukishima, tukamenyana, ndetse uburenganzira bwacu bwo gukina tukidagadura bukagerwaho. Bakavuga bati ni ibintu bidushimisha cyane cyane mu bihe nk'ibi ngibi by'ibiruhuko. Ndi kumwe n'umutoza wabo mu kanya nabonaga arimo abatoza mu bijyanye no gukina umukino wa basket. Mwaramutse neza? Mwaramutse neza. Mwatanya mutwibwira? Nitwa Rehema Shaban, nkaba ndi umutoza hano kuri Rafiki. Aba bana baza ngaha bagakina bakidagadura, mubona iki gikorwa remezo n'uburyo baza cyane cyane mu bihe by'ibiruhuko bifasha gute umwana mu mikurire ye no mu mibereho ye? Ikintu cya mbere bifasha umwana ni uko umwana iyo aje hano bamutuzaniye, ikintu cya mbere bimufasha bimurinda kwirirwa ku mateleviziyo. Ikindi cya kabiri bimufasha ni uko ahakura ubumenyi butandukanye, akamenyana n'abandi bagenzi be, akishimana na bagenzi be, ugasanga ntabwo umwana agira ikintu cyo kwigunga. Hari n'ibindi bintu byinshi cyane hano kuri Rafiki bahigira, uretse na basketball bahigira n'ibindi bintu byinshi cyane bitandukanye, imikino yose igiye itandukanye. Hari gusoma ibitabo, hari gushushanya, hari kujya muri library, dukina ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ariko icyangombwa cyane abana baza hano bakurikiye ni basketball. Ni basket. Ndabona hari umwana w'umukobwa ahangaha, hari inama y'igihugu y'abana igiye kuba ejo bundi ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda. Iyo nama mubona ifitiye akahe kamaro abana muri rusange b'u Rwanda? Dufite akamaro cyane kubera ko ubundi iyo tuje hano ku kibuga nyine bituma twebwe tudahugira mu bintu by'imico mibi. Hano iyo tuje gukina basikete tuba dufite abatoza batwigisha disipuline, kuko ikintu cya mbere iyo ukoze ikintu nta disipuline nta kintu ugeraho. Rero iyo nama izadufasha cyane kugira ngo twige tumenye uko twakora neza kugira ngo tuzagere aho dushaka. Hano ku kibuga dufite abatoza nk'uyu nguyu mwarimu uri kuvugana, ni umutoza wacu dukunda, aradufasha byinshi gukina. Twaje turi batoya ako nyine tugenda tuzamuka kubera ko agenda twigisha byinshi. Disipuline yacu iri ku rwego rwo hejuru kubera ko tumufite. Aho utuye ubona uburenganzira bw'umwana bwubahirizwa gute muri rusange? Nubwo ukiri muto ariko hari ibyo amaso yawe abona, ubona uburenganzira bw'umwana bwubahirizwa gute? Aho ntuye mbona nta kibazo, uburenganzira bw'umwana bugenda neza. Cy'umwana asabye barakimuhereza iyo bafite ubushobozi. Si ko umwana igihe cyose asabye ikintu ababyeyi bakibona, iyo bagifite barakimuhereza, niyo batagifite nyine baragerageza. Uburenganzira rero bw'umwana nyine bagerageza kubuharanira. Hari ikibazo cy'ihohoterwa kigaragara cyane cyane abana batwara inda bakiri batoya basambanijwe, iki kibazo ukibona gute nk'umwana? Iki kibazo ku bana kirabangamye cyane, twasaba ubuyobozi rero kugikurikirana. Nyine kirabangamye cyane ku bana kubera ko umwana aba afite inzozi zo kugira ahantu agera, bugagahura n'ibyo ngibyo bigatuma izo nzozi atazigeraho. Nkatwe hano reba nk'ubu ngubu hano umuntu abaza gukina, reba ahuye n'icyo kibazo ntabwo yakongera kugaruka. Kuza gukina ufite n'umwana ukiri mutoya ntabwo bishoboka, nyine birabangamye cyane. Rero twasaba babikurikirane, ababikoze babahane kugira ngo n'ubutani bazongere bareke nyine abana bagere ku byo bifuza. Amazina yawe ni nde? Amazina yanjye nitwa Neza Janissa Rakrisha. Neza, inzozi zawe ni izihe nk'umwana uri ahangaha kuri kibuga cya Rafiki ukina umukino wa basikete? Inzozi zawe ufite ni izihe ejo hazaza? Inzozi zanjye kuri ubu ngubu ndashaka gukinira Rwanda rwanjye. Ndashaka gukinira u Rwanda ariko nyine nshaka no kurenza u Rwanda nkagera kure nkakina WNBA. Kubera ko ndakora cyane hano. Ubona bikunda? Birakunda cyane, birakunda gutsinda, turatsinda. Birakunda kandi ndabizi ko nzabigeraho mbifashijwemo na coach.
ibyo avuga nibyo koko ubona bishoboka ko umwana ashobora gukinira ku kibuga nk'iki ngiki akazavamo umukinnyi ukomeye ukinira u Rwanda ndetse agakina n'amahanga muri rusange cyane rwose birakunda ikintu cy'ambere ni ubushake iyo umwana afite ubushake akaza akabugaragaza hangaha natwe icyo dukora ni kumufasha muri ubwo bushake bwiwe birakunda cyane urugero naguhani nka Bella uri usigaye ukina muri Amerika nawe n'umwana wakuri watangiriye kubibuga nk'ibi ngibi ariko ahantu amaze kugera n'ahantu hashimishije cyane uretse na Bella hari na Sifa hari na Hope n'abantu ibindi bihugu za Espagne zahe hose bari kubaha ama contract kandi baba baratangiriye John Patrick ngo umwana ubundi inzozi iyo zimurimo akaza gakomeza akazivuga akazerekana mpamya neza yuko izo nzozi ze nubundi arazikomezanya kandi iyo umwana nk'uyu nguye afite inzozi nkiza ngizo ukamuca intege icyo gihe ntago zigera twecyo dufasha abana John Patrick arazana izo nzozi ze ndakumva Bonaventure watubariza mbere kurekura coach wa mutubariza usibye abo bana gukina hari n'igihe bagera bakabigisha ibigendanye n'uburenganzira bwabo bwibanze bemererwa cyangwa bakumva nibibazo bafite mu miryango kugira ngo byabasha gukemurwa abo muri studio barimo baribaza bati se hari igihe kigera mukabigisha uburenganzira bwabo bw'ibyo bemerewe ndetse mukumva nibibazo baba bafite mu miryango yabo kugira ngo mubafashe kuba byakemuka hano biraba cyane tugira session ya buri kuwa gatatu no kuwa gatanu tugira session twigisha abana ibindi bintu bisanzwe tunumva ibibazo abana bafite no kuvuga ngo umwana ashobora kuza afite ikibazo runaka akenshi nkaha kuri rafiki dukunda guhura n'ibibazo byuko umwana ashobora kuza gukora imyitozo cyangwa gukina nk'iri rushanwa turi gukina atariye icyo gihe rero iyo twicaye ahantu hamwe bakatubwira barirekura bakatubwira ati coach ngiye mfite ikibazo kinini icyo dukora nk'abatoza rero hano mu bushobozi buke tuba dufite icyo dukora bya bibazo turabikemura niba hari nibibazo baba bafite mu miryango urumva niba umwana ashonje ni kwanga ikibazo kiri mu muryango icyo dukora ni iki hari ikintu tujya dukora hano kuri Rafiki tugateranya amafaranga noneho wa mwana wagize ikibazo cyo kurya wagize ikibazo cy'uko atabashije kubona ibyarya tukagenda tukabishyikiriza mu rugo hano kuri Rafiki bijya biba cyane hanyuma ikindi kintu tujya tugira hari igihe tugira nk'ibibazo nk'ubu tugiye gukina ahandi hantu cyangwa hasanzwe akenshi tugahura n'amatransport n'ibibazo byo mu muryango twebwe icyo dukora nk'abatoza twishyira hamwe tukareba uburyo dukemura ibibazo by'abana hari igihe n'umwana aza akakubwira ati coach ngewe wenda nko mu rugo bambuza gukina cyangwa bambwira nabi bambwira gutya icyo dukora rero twe dukora iki dufata za nimero z'umubyeyi tukamuhamagaza hano tukamutumaho no tukamuganiriza tukabasha kugira ngo aduhe wa mwana tunamwereke ko umwana wafite talent kuko hano haba hari abana benshi bafite talent ababyeyi babangamira icyo dukora rero ni iki twe tuganiriza wa mubyeyi akatubwira impamvu adashaka ko umwana akina basket natwe tukamwereka impamvu umwana dushaka ko akina basket hano turabikemura kandi uko Imana igenda idushoboza ibibazo by'abantu hano Rafiki dushaka kubihandura nta kibazo kibaye yego John Patrick Bonaventure hari akanya kugira ngo mubaze ikindi kibazo cyanyuma wamubaze ikibazo cyanyuma ubundi natwe tukagaruka no muri sezo tukagira ibyo tuganira n'abatumirwa ese niki wasaba inzego zitandukanye zifite mu nshingano kureberera abana cyane cyane ko ejo bundi ari umunsi w'abana niki mwabasaba ikintu cya mbere nsaba leta nubwo wenda tuba dufite amasantre cya mbere mbanza kugira ngo nsabe leta nishyiraho amasantre menshi abana bajye baza bahurira ahantu hamwe ku buryo na wa mwana ufite ikibazo yirekura akaza akabwira nk'umutoza ikintu cya mbere natwe iyo turi hano turabanza tukaba nk'abana nkwango ntabaye nk'umwana ntago yanyisanzuraho ntabaye umubyeyi ntago yanyisanzuraho icyo nkora ahangaha rero niyo mpamvu wabonye abana benshi hano banyisanzuraho nkwango ndabanza nkaza nkaba umwana na nyuma nkongera nkaba umubyeyi ibya bibazo byose baraza bakabinshyiraho rero leta ikintu nyisaba ni umubyeyi wacu nibanze ishyiraho amasantre menshi bizatuma leta imenya abana ibibazo bafite ese ku ijana abana bafite ibihe bibazo bagiye banyura mu masantre nk'uku muje bazamenya ati kuri Rafiki hari ikibazo runaka cy'imisagara ahantu henshi hatandukanye
icyo nicyo cya mbere mbasaba nkongera nkasaba inzego zidukikije ndavuga ari ribu ari imirenge cyangwa iki baze binjire mu bana ari ribu ari police izize nk'ubu ngubano kuri Rafiki iganire n'abana imenye se abana bafite ibihe bibazo babaha ibyo bitekerezo none ni bagenda bakicara muri cabinet bari muhara mu nama bavuga ati kuri Rafiki twahakuye ibibazo bimeze gutya kwabishakira uhemuti ariko nibaguma mu ma office cyaba kaguma abica yaho ngaho ntago bizakunze ntago azamenya ngo umwana ntago yarije ntago azamenya ngo umubyeyi yabangamiye umwana ariko naza ahangaha akirekura kabivuga umwana akirekura kabivuga nk'ubu ngewe mpura n'ibibazo byinshi abana bangezaho ibibazo byinshi ariko nta bushobozi mfite ntago ndi bugende mvuge ngo ndahita nkemura ikibazo ko kanya no nge icyo nkora nk'umubyeyi ndicaza umwana nkamuganiriza bikarangiye ariko sinzi nagera mu rugo ese biragenda gute hano twagize kese y'umwana w'umukobwa papa yaramuhohoteraga umwana arabimbwira ngerageza kuganira na papa abana bagenzi babo akabimbwira ngerageza no kuganira n'umwana arambwira ati nge papa aramba arampohotera papa mbuza gukina papa arankubita papa agira gute icyo nakoze ni iki niyambaje umurenge waho atuye ndamubwira tugende dutanga ikirego mu murenge gusa imana ishimwe ubu barabikemuye ariko urumva n'umwana yari yarabuze undi muntu yisanzuraho ariko arazanye isanzuraho ikibazo ndagihanduringa kakijya mu murongo turasaba n'inginga leta mu gihe turi muri vakansi polisi nize ubuyobozi buze butwegere nshimira n'ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo ni umuyobozi wegera hano kuri Rafiki araza akamenya ibibazo by'abana pesi ntago namubeshyera ni umuyobozi uza akamenya ibibazo by'abana akatubwira ati rehema bimeze gute coach bimeze gute tukamubwira ariko n'izindi zego umujyi wa Kigali he nibaze begera abana bumve ibibazo abana bafite ko abana mu miryango barabangamirwa ngenda babwiza ukuri nge mpura nabyo hano kenshi cyane pe murakoze cyane murakoze namwe ni coach Rehema watanze ibitekerezo bitandukanye kuri iyi ngingo y'abana ngira ngo murumva ko ahangaha hari umuti bari mu gutanga kucyakorwa kugira ngo umwana mu Rwanda abeho neza ubuzima bwe bugende neza inzego zitandukanye zimanutse zikumva ibitekerezo by'abana murakoze cyane John Patrick urakoze cyane rwose kuri icyo kiganiro cyanjye na coach ndetse n'abo bana kandi ugira umunsi mwiza murakoze cyane namwe bona vantire urakoze cyane cyane barabasaba kwegera tarabara abantu barimo bakinira niho ibibazo biri naho mushaka kumenya ibyo ari byo ko mutabikora murakoze cyane ntago twavuga ngo ntitubikora kandi koko icyo Rehema yenda nabanza kuvuga ku cyo Rehema kukivuza vuze ni ingenzi ntago ushaka kwicara muri office cyangwa wicare ukora inyandiko utekereza ko uzatekerereza umwana nihandi usanga ushaka gukorera ikintu umwana adashaka cyangwa kitari mumufashe n'umwana cyamugeraho ntabashe kukigira mu ruhare buryo waganire n'umwana umwana abasha kubigira mu ruhare kuko abazi neza ko ibyo murimo gukora byose ari ibintu mwumvikanyeho kandi ari ibintu yumva nawe yishimira rero nka NCDA dufite dukora n'inzego zibanze dukorana duhere ku rwego rw'akarere ku ntara ku mujyi wa Kigali ku karere ku murenge tukagira hakaba hari n'abakozi bashinzwe gukurikirana ubuzima bw'abana bashinzwe kurinda umwana ihohoterwa ku rwego rw'akarere rero ntago twavuga ngo ntitubakurikirana cyane nese nanavuga ngo tubageraho bose uko dufite miliyoni zirenga 5 z'abana mu gihugu ariko aho ashoboka henshi turahagera tuhagera dute ntago tuhagera nko kuvuga ngo nene CDI imanutse nuko duhereza bwa bumenyi za nzego zibanze duhereza bwa bumenyi b'abakozi batandukanye noneho b'abakozi nabo bakagera kuri babana amakuru avuyemo bakabasha kuyashyikiriza inzego zitandukanye nabo bagatangira kwabishakira umuti ariko noneho si ibyo gusa tunarenga za nzego zibanze tukagira inshuti z'umuryango ntekereza ko abo turi kumwe hano inshuti z'umuryango barazizi umwana kuva yavuze ati marayika murinzi n'inshuti y'umuryango nta kuntu yaba atayizi Joshua rero inshuti z'umuryango nazo ziri hariya ku mudugudu ari babiri baba barahawe amahugurwa uburyo baganiriza abana uburyo baganiriza ababyeyi uburyo bakemura bya bibazo bitandukanye nibyo babona bitari ku rwego rwabo bakabasha kubyohereza kandi noneho bagatanga amakuru bona iyo banatanga itagera kuri NCDA hejuru
atanyuze ku murenge atanyuze ku karere ahita tugiraho hejuru ariko n'ubundi nazanze ngo sibanze nabo bakabasha kumenyeshwa amakuru nabo bakaba yafite rero navuga ni muri ubwo buryo dukoresha tugera ku bana kugira ngo twumve ibitekerezo byabo nirengaje no kuvuga komite z'abana nazo iyo bahweza raporo za bakora hari n'igihe natwe tumanuka tukaba turi kumwe nabo tukabatega amatwi tukabumva ariko noneho ngarutse ku cyo Coach Rehema yavugaga cy'ingenzi abana tubasange naho bari mu myidagaduriro ikindi twongereza bya bibuga cyangwa amasantre agenda yiyongera umwaka ku mwaka ukundi umwaka ku mwaka santre twatangiye dufite ubwo ndavuga za youth centers zigenda ziyongera ntago twavuga sikiri nya kuko ubu nta karere kadafite youth centers ariko still nkuko abivuga ziri ku rwego rw'akarere usanga dufite imwe kwari cyangwa ibyiri ku karere cyangwa ukabona twakoranye n'abafatanyabikorwa hari izindi bagiye bashyiraho dukeneye ko ziyongera zikamanuka kuko iri kuri rwago nkira tubonye yarafiki usanga ishobora kuba ijyaho nk'imirenge nk'itatu yegereye ariko ntago twabanga kare ka Nyarugenge kose abana bariyo bazajya hariya hari abari hirya kure zamageragere ubwo n'urugero ntanze ushaka gusanga badafite aho bashaka kwidagadurira rero ni ikintu cy'ingenzi akomeza kuzongera n'abana bahora babisaba ariko hari ikindi avuze nshaka gukomozaho aragaruka kwigisha kuri wa muryango ni byiza kuzamura impano ariko nabyo bakabanza bakumva uruhare rwabo nkuko nabitanzeho urugero hari umwana ubwo ati nge nzaba umukinnyi umubyeyi ati hoya ati utabaye mwarimu ntibishoboka rero birumvikana ko nabyeyi nabo nukomeza kubegera tukabaganiriza burya abana byumvishe nabo abanyarwanda tugira wa muco wo kwishakamo ibisubizo n'ahandi dutuye cya kibanza kitari cyubakwamo bashaka kugitunganya abana bakajya guhatereramo agapira abana bakajya kuhakinira ariko mbere na mbere imyumvire kugira ngo wumve ko nabo hari icyo bashaka kuba babikora Josh muri Gasabo mufite ahantu mukinira cyangwa ibibuga n'ahantu mushobora guhurira haracyari hate murakoze ubu ngubu muri Gasabo nago napfa kwa mentioning gusa hari ahantu hamwe ubundi ngiye mu busanzwe ngende mu boxer nyina boxing ubiranaguye cyane kubona clubs za boxing hano mu mujyi wa Kigali nubwo zihari ariko nago zizwi nkuko tuzi club aho abana bakinira football aho abana bakinira basket kandi boxing nayo ni imana ya ngende mu boxer nyinira muri hano Kimisagara tujye tuza kwakinira Maison de Jeune na Kimisagara Rafiki na Herahari ngiye kocanjya mwita yahaya ya president of federation ya boxing mu Rwanda numva ngo ni Chris ariko mu byukuri nago muzi sinzi nibikorwa bye nago amanuka ngo yubake boxing ahereye mu bana nko tubona mu zindi sectors z'imikino nago amanuka ngaze afata abana za muri imana ni byamindi byo kwicara mu office gusa yes tunaba musaba rero ni sinzi nimba wenda kurikirana waramutse Rwanda ariko nyine na rwose nago mbimushime okay simugaye mu banyarwanda ariko abyumve kuko ari gusaba ko libo na police bakwegera cyane rwose abyumve ko boxing natwe dukeneye amaboko ave muri office aze afasha abana bakina boxing yego nshimira n'umutoza wanjye yahaya mwitatu yiringire yahaya akunda abana azamura abana arabavugira ndetse na Claude atoreza we ndikeka ari Kimisagara yego atoza boxing nyene bamwita Claude kubwa rero bongera imbaraga n'ibibuga byinshi yego ibibuga byo muri Gasabo ni bice pe mu ngubu nakubwira nk'urugero nkaho muri Gasanze hari umubyeyi umwe bamwita Alpha ni president federation ya handball mu Rwanda sinzi ba umuze yego yafashe ibanza byo nkuko yarabivuze ngo batunganye ibanza bitari byubakwe agiye kubyubaka abana batangira kubikiniramo batangiye kubikiniramo abona ko yababangamiye abana ariko aremera ibyo bibanza bye abishyiramo ahantu ho gukinirwa arahatunganya neza ubu ngubu muri Gasanze bafite center nziza cyane
bafite ahantu abana bagomba kuzamura Imana yabo. Urakoze cyane. Tugana nabyo turi mu mushozo bwana Theoneste, hari icyo mwakongeraho ku byo twavuze ku kiganiro? Urakoze cyane. Icyo nakongeraho numva gikomeye kandi gikwiriye ni ibiganiro by'umuryango. Mu biganiro by'umuryango niho abana bakwiye gutangira amakuru, niho ababyeyi bakwiye kumenyera ibibazo by'abana, kandi nshishikariza ubuyobozi n'ubundi kwegera ababyeyi cyane ku kijyanye n'ayo makimbirane aboneka mu ngo, usanga mu hasi iyo miryango irahari cyane. Kandi wa mwana utagize inshuti yawe ntaguzamenya ikibazo afite nk'uko Diane yabivugaga, niho atazashobora kumenya umuntu uzajya kumushuka, ntago yamenye ibyo ari byo. Ariko naza mukicara mukaganira azaguha amakuru na umenye aho uhera mu mirerere y'umwana wawe ndetse n'umuryango nyirizina. Naho ngaho rero niho umuryango muzima uzubakirwa kugira ngo ejo rwa Rwanda ruzaba ari Rwanda rufite imbaraga, rufite n'imitekerereze mizima. Murakoze cyane. Reka tubashimire cyane. Dushimire Diane Iradukunda, umuyobozi w'agateganyo w'ishami rishinzwe imikurire y'umwana muri NCDA. Turabashimiye cyane. Dushimire kandi Ndagijimana Theoneste, ni umubyeyi nawe wari muri iki kiganiro, namwe turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Dushimire kandi na Mugisha Joshua, akaba ari perezida wa komite y'ihuriro ry'abana mu karere ka Gasabo. Turabashimiye cyane. Kandi icyo kibazo cyawe cy'umuyobozi wa boxi, wa club ya boxi mu Rwanda utabegera, mu kanya tugiye kwakira umunyamakuru wa siporo, turabimubwira aramugeraho, ndabizi. Yego, ikindi wenda navuga dusoza, yeah. Mu boxing dufite amarushanwa open azaba ku ndakeka ku itariki 8 ku cyumweru. Yes, ndakeka ashobora kuzabera Rafiki cyakabera Kimisagara. Nkaba rero ndatumira abanyarwanda bose bitabire, baze bakunde boxing, nawo ni umukino nk'undi. Ni n'umukino utanga ibyishimo. Muraba mudufashije nka televiziyo Rwanda nyine, mwakitabira mukaza mukareba, ubwo uko mwahagera byo biroroshye. Mudufashije mwakitabira mu by'ukuri byiza cyane. Urakoze cyane, turagushimiye. Ubwo barabyumva, mu kanya uzabona igisubizo, ntugire ikibazo. Ndaka rero duhinira hano.